Si byiza nk'ubu ku nzira nkumva nguyemo, bimeze bite? Cyane se, ntarenze. Urabona byahura kubera iki se? Harabura iki? Ntabwo mbizi, gusa ntabwo uri type yanjye. You be mumu. You think say they wise. You are a mumu man. Ariko unyemerere ukanyemerera urukundo, ukampa urukundo mo gakeya, nakumva nezerewe, umutima wanjye unezerewe. Sima, ni ready gukundana nanjye? Cyane rwose. Ho? Nubwo duhuriye mu muhanda, ariko turahuye, umutima wanjye uhita numva amaraso yanjye yahise akurana n'ayawe. Okay. Nari Mane wankatiye neza neza. Nani birenze. Ariko wankunda ukuramo, nanjye naguyemo, nta ribi ryanjye, kandi urabizi ndi umwana mwiza muri karitsiye, baranze, nta ribi ryanjye. Uri mwana mwiza gute kandi ari ubwa mbere mubonye? Nakwiyereka, ubuse ntabwo uri kumbona n'umutima wanjye ubu ntabwo uri kuwureba kweli? Ibyo ntabwo bihagije, maze na face yawe ntabwo yankurura. Gute se? Yego. Nyamara wambwiza ukuri, wambwiza inenge yanjye aho mwaye ukahambwira, wenda ubutaha tukazahura nta nikosa. Njye ntabwo wankurura face, njya kukubeshya. Nta kibazo mwana, nta kibazo. Ukunda Bite? Sawa. Bicare. Kubera iki? Bimeze bite? Chérie. Undi uri muri aho ngana ibiti. Ibiti byawe se ahubwo? Nta kibazo ufite mu mutwe wawe? Nta na kimwe da sister, hari ikibazo ufite ra? Chéri wawe? Reka reka, ntabwo Bite? sister witwa? Bimeze bite? Uyu we ntabwo wabinkora. Gute se? Ntabwo wabinkora, ni uko Imana utambwira ko ibyo ndabara. Ese ubaye iki se, ubaye iki? Ubaye iki? Ubaye iki? Ni biki? Dusanzwe twimereye neza, turimo Ni chéri twiganira. wawe? Izina ry'Imana, uzi ko uyu muhungu yambwiye ko Umusore urabona ankunda. twahura. Ufite Nagiye no amahane mane, kumusura. ufite amahane. Oya, ntabwo Oya, genda nabyo. gake twumvikane. Mubabarire, Eh, yes, eh, ngo basi. Why are you running? What?